Ngahore hano banze umucyayi mugabo mwiza. Apo. Nikawe sikisumwayi wa mugore we. Izo warayinyoye ntizihagije Ruju. Mbese. Mbega abagabo ngo muranywa. Papa. Ese buriya iyo unywa kuri umuhungu wawe atari inaha wari gutaha ute? Aho gusa ari Hedi kumushaka. Yavuye hamo museke. Kuriya mwana wanjye yabaye akazi neza pe. Yewe agakunda nkuko yakavuga gakiri umwana. Akabije rwose. Yavuga ati ngewe nzaba umuganga nje mvura abantu bose bakiri. Naho inzoga zakomeye zaraye zitumye naganira n'umwana wanjye rwose. Eka cyo kabanya. None yanagiye koko. Yagiye. Nzi ko uyu munsi yirirwa hano. Yewe no kuza ngo yarakubashye. Ngo kuko wari wamubwiye ko atagomba kubura mu gutaha ishami ry'uruganda rwawe mu ntara y'Amajyaruguru. Yagomba kuhaboneka rwose. Akahaboneka akabona ko se Rujuga asigaye akomeye. Kaba ari kumwe na minisitiri w'inganda. Nanjye maze kuba umunyenganda ukomeye. Cyane rwose. Ariko disi Ruju. Kaname. Uvuze kuba umunyenganda ukomeye. Nibuka ko inama ya mbere yabereye hano wa mugabo uherutse kwigendera twagira Imana yarayirimo. Umugore wese mbese ubameze ate? Uzo ntiyapfuye ra. Umuntu baturaguye munsi y'imodoka hituwe yabakiriho. Ariko disi narabyumvise ko bombi bakoze impanuka bavuye mu minsi mikuru y'umukobwa wabo ngo wari warangije amashuri. Birambabaza cyane. Umunsi bamushyinguyeho nari mfite inama ikomeye. Ntabwo nashoboraga kuyisiba. Sinabashije no gutabara. Ariko nta mpamvu yo kubabara. Iriya ni ibya twese. Harya bagiraga utwana tungaye. Ariko mubaze de. Abantu bose namenyaniye nabo mu bucuruzi, namenye ibyabo n'imiryango yabo n'abana babyaye, ngwizo nabivamo. Ego Ruju, twagira Imana mwamenyaniye mu bucuruzi gusa. Nonese ariko rya twamenyanye incuruzi ari umwiga guhuma. Ngo ari umuki? Umwiga guhuma. Urumva? Agasure karaje amashuri yandi bita ya Nyanyasi. Urumva? Kwishyira mu bucuruzi bw'imyaka kuri santere nacururizagaho. Yego. Kakajya mu cyaro, kakarangura imyaka, kakanzanira. Yego. Ko umuntu akaza ubwenge cyane. Ndakegera, tukajya inama. Urabyumva? Kaba kagiye mu buhinzi bw'inyanya ziragahira. Ni mu kino mu mujyi, buriya karazihingaga kakeza nyinshi cyane. Kakakira amadayihatsu nk'atandatu kangemuriye. Yego we. Niho rero nakuye igitekerezo cyo gushinga uruganda ruzitunganya. Uko byaje. Yego waramurutaga, ariko wimwitakana gutyo. Kuko ndamuzi mukorana rwose n'ibyo bitekerezo uvuga mwabyigiye hamwe. Ubuse kushaka kumwirengagiza kandi nzi ko arongora ari wowe wagiye kumusabira. Yirengagiza ntari. Ubwo umusore yaguhitamo ujye kumusabira utari inshuti yizeye koko. Ubwo ntabwo uri kuzana ibintu bya kera rwose. Urumva n'ibyo nabyibuka koko. Ruju, twagira Imana yari inshuti yawe. Yego waje kwimukira mu mujyi asigara mu cyaro. Ibyo rero byatumye musa nk'abatandukanye. Imiryango yacu ntigenderane ngo abana bacu bamenyane. Ariko nzi neza ko iyo wakeneraga ibitekerezo byaguteza imbere mu bucuruzi, ari mu bantu wiyambazaga. Ndakubeshya. We mufata nk'umuntu usanzwe rero. Ahubwo tugomba gusura abana be yasize. Ure wumve. Muba munyumvira ariko. None se urashaka gukurana n'abana batwagira Imana mu bigende bite? Ariko we wabo wavuga ko haje ute? Wavuga ko uhaje ruka ababyeyi babo bapfuye? Ubwo se waba ushaka iki? Waba ugiye guhamura iki? Ubwo ntugira ngo bazakugeraho urupfu rwawe? Ngo iki? None barungerekaho guteze. Ninjye wari utwaye imodoka yabagushije Ruju. Ariko abantu ntabwo bazi wa mugore we. Ibyo ntaho bihuriye Ruju. Cyacakera. Umuntu mwari inshuti kare akagende koko. Kuba yarapfuye n'umugore wagapfa ntitubashe kubatabara. Tudasuye abana basize bwaba ari ubunyamaswa. Edi. Ndakumva. Yumva wa mugore we. Ubu inshuti zanjye nabo dukorana ubucuruzi. Uranyumva? Ni abanyemari bakomeye. Abana basigaye mu cyaro singikorana nabo. Point. Ngo iki Ruju? Bivugire? Mama, ubundi sinari nkwiye kubikubwira,
ariko reka mbivuge nduhuke. Mama wanjye urabizi ko kuva namenya ubwenge we na papa nababwiraga ibyanjye byose nkabisanzuraho. Mama ntabwo utari bushobore kunsubiza, ariko ndabizi uranyumva. Mama uzi ko umwaka ushize dushyinguye papa. Mama ubu ko kuzakanguka ryari ngo umfashe ibibazo nasigaranye muri iyi si. Mama urazi ko nyuma y'urupfu rwa papa banki yaje kutwirukana iwacu, dusigaye twibera kwa masenge, inzu yacu twabagamo yaragurishijwe muri cyamunara. Niyo ku maduka niko byagenze, zose banki yarazigurishije. Mama kuki koko, kuki we na papa mutari mwarambwiye ko mufite ideni rinini cyane rya banki? Mama ubwo uzi ko nashakishije akazi ahantu hose nkaba narakabuze, ndadepoza ngakora n'ibizamini, ngakora na interiviyu, ariko ngiye kumpa akazi akananiza. Mama wihangane nkubwiye ibibazo byinshi. Mama wanjye wambabariye ngakanguka ko ntafite undi muntu ufashe mu bibazo koko. Ko na murumuna wanjye asigaye agira ikibazo cy'ihungabana kubera urupfu rwa papa n'uburwayi bwawe. Rekera ndakwinginze. Waje ryari muga? Naje kare, kuri ibyo wavuze byose nabyumvise. N'ibyo nakoze ari bibi ku buzima bw'umurwayi rwose mumbabarire muga, nta wundi muntu mfite mbwira ibyanjye. Ibyo byose bibitse mu mutima wawe, kuki utabimbwiye Girama? Nibyo mwaradufashije cyane we na mugenzi wawe, muri abaganga beza rwose, Imana izabaho umugisha. Urakoze. Muradufasha mama wacu mumwitaho birenze uko bikwiriye, mbese mbona mwaramugize nka mama wanyu. Rero ntitwagerekaho kubabwira ibibazo byacu. Nibyo koko ntituziranye cyane ku buryo wambwira ibibazo byawe, ariko ubu ndabigusabye nugira ikibazo ujye umbwira, urumva? Kandi humura rwose, ubu umaze kugira icyizere ko mama wawe azakanguka. Nibyo ni ukuri pe, hari ibimenyetso byinshi bigaragaza. Twamukuyeho imashini abasha guhumeka bisanzwe, hari uko agira atya ukabona aranyeganyeze. Iyo tutari hafi aha, abaforomo cyangwa abaforomokazi bashinzwe kumwitaho baduha raporo, bivuga ko hari icyizere. Rero nibyo muga, ni ukuri pe. mama wanjye azakanguka vuba, mbona umuntu nzajya ambwira ibyanjye. Umva Girama, Karame, igihe mama wamaze hano haryamye nanjye nkimaze niga, urumva nkora ubushakashatsi rwose bwamfasha kumuvura, na mugenzi wanjye Sadate. Kandi nuko uyu munsi ni kuwa kane. kuwa mbere rero hari mugenzi wacu twiganye uzaza hano kudufasha. muzihanganira ko tuzongera tukamubaga. Iyo operasiyo ntizaba yoroshye, ariko niyo igisubizo kizava. Icyakorwa cyose ngo mama wanjye agaruke ku isi nagikora rwose. Birumvikana. Nimba hari n'urugingo natanga ku mubiri wanjye ngakomeza kubaho, murusabe ndubahe, ariko mama wanjye abeho. Girama, ndabumva. tuzakora uko dushoboye nk'abantu, ariko aho imbaraga z'umuntu zitagera, Imana izaba ihari. Ubwo nayo irabyumva, kandi nzi ko nkeneye mama. Girama, ndakumva. umbabarire rero nakumvirije, sinari kuguca mu ijambo ngo nkubuze gusohora amarangamutima yawe. Byabaye ngombwa ko ndeka ukavuga nkakumva. Niko
Karame. Wabuze akazi? Narakabuze muga. Ntabwo ntagize. Kandi kubura akazi kwanjye byagize ingaruka no kuri murumuna wanjye. Iyo nkabona umenya yari kwiga neza, ariko uyu munsi ariga, ejo bakamuhamagara ngo yahungabanye amuziyeyo. Nkamuganiriza akambwira ngo agiye kwihangana, hashira igihe gito bikongera. Ashobora kuba adahungabanywa nuko udafite akazi, ahubwo akabiterwa nuko mama wanyu ameze. Byombi bimuhuriraho sha. Birumvikana. Yambwiye ko ahora arota mama yapfuye tukabura amafaranga yo kugura isanduku yo kumushyinguramo. Kandi rero nubwo amasenge tumugora, ariko n'umwarimu kazi yakora uko ashoboye. Kwiza ikigirama? Neza icungamutungo. Nari naranavuganye na papa ko nzahita nkomeza amasomo ajyanye naryo nkaba umuprofesiyoneri. Yego. Ariko nyine inzozi zanjye zajyanye na data wigendeye. None se girama, Karame, umuntu agushakiye akazi ariko utagomba gukorera inaha wakemera? Ntakemera, ni mu mahanga. Ariko hari hose najya njya muri wikendi nkagaruka nkareba mama, nakemera kuko ndagakeneye cyane pe. Okay, ndabyumvise. None se mwakambonera muga? Girama, Karame, ndagerageza kandi aho ndi bugerageze ndahizeye. Kandi ukomeze wihangane, hamwe n'Imana tuzagerageza kuvura mama wawe. yewe na Simone. Niko unge mumizira kurwanira kuko n'urwo ruhara. Ariko uziko uruhara ruvuga amafaranga rushu. Cha ingumuze nazo zaragowe rwose. Seruka kuri Simone w'ikirura udashobora kure kuri faranga. Ariko umva amafaranga ndakunda pe. Ariko umwana nakunze akanyitwaraho neza. Sinabura kumurekurira kashe rwose. Nagaze kawe sha uzishinge abakobwa bakiye bo muri uyu muki. Uzahakora imbwa yiruka. Ahubwo ndibutse rushuka we, yewe kagira inkuru. Niko uriya mwana wamukwesha, uriya mwana w'umukobwa mwiza sha yari yanyishyeye kuko. Ntuweze kandi. Kuko umukobwa yarutse gutuma iwanjye ku kazi aje kwishyuza. Uramwibutse? Simone uramenye. Umva uriya mukobwa umurebe wirebe, uzamuyobereho. Ntumbwire ko nawe wamubonye. Dore umwana ufite uburanga budasanzwe kandi udasamaye nk'abo nsanzwe mbona. Yego nyine. Yewe we, shambwira wamukwesha, wamukweye rwose. Nanjye nabonye bamuzana. Genda se nyine. Cyane da. Ni gute bakuzanira umuntu bakamushyira ahantu hakomeye nk'ahariya ho gucunga imari y'inganda zawe zose utazi uko yaje? Birashoboka se? Ariko uriya mugore uramuzi Simo? Nedi tamuzanye rero. Umugore yarambwiye ngo hari mubyara we kwa banyirasenge na banyirarume ngo afite umwana w'umukobwa urangije kaminuza kandi arashaka akazi. Ko bimeze da. Nuko nawe umugore yavuze wari uharura muhagarika. Sinamuhagaritse. Byagenze bite? Nari sanganye umuko ntabwo uri umuhanga. Bita mwohereza mu majyaruguru kuko niho hari hashyashya hakeneye umuntu umenyereye akazi mbese uzi gukora. Niko kuzana uriya rero. Ariko maze kubona ko nawe ari umwana w'umuhanga. N'igenzura riherutse gukorwa. Yakitwayemo neza cyane. Mbese ni nk'ukwasa. Umva, ibintu bye byose abikorera ku gihe, haba guhemba abakozi, gutanga imisoro, gutanga amafaranga yo kugura ibikeneye ngo uruganda rukore, kwishyura abatugemurira inyanya, kugurira abaturage baduhingira inyongera musaruro. Ibindi byose ndumva ni umukozi ntashobora kunenga ikintu na kimwe. Nibyo. None se waretse nkiteretera sha, waretse rwose nkiteretera. Utereta nde? Uriya mukobwa nyine. Mbese buriya umureba sha nanyarukira ku ruganda nkamugurira akamodoka keza kagezweho. Kamwe abakobwa bakunze muri iki gihe. Nkamukodeshereza inzu nziza ahantu heza. Urumva? Maze ku mugoroba nkajya amatasha akanyakiriza ko nziza, urumva, akankorera ka massage iminsi yo kubaho ikiyongera mbese. No vamiza maritiro ye. Umva uriya nzamugwaho. Ngaho twajyanaga hanze nijyaniye umwana w'umukobwa ukancira imanza ngo nkucinye umugore wanjye. Narabeshya gase. None byubitekereje ute ko wari warampakaniye kutazabikora? Ambasha amafaranga tumaze kugira ni menshi cyane. Urumva Simo? Menshi. Umuntu atayinejeje. Ariko urahumirije nicyo kibazo. Umva umuntu atayinejeje
wabinjijemo yaba ari injiji njyamona namwe mubikora ntacyo mubaye ahubwo mufite umunezero nakubwira ngo ukanguke ukangira umusazi cyamaze shawe umenye igiti Edita yacishije kimaze gusaza sha ubwo utangiye guhumuka ukabona ko igihugu cyacu gifite ibiremwa byiza kandi rega nta kindi Imana yabiremeye kitari ugushimisha abagabo Imana ikunda abagabo bafite amafaranga burya umukobwa ukiri muto ni nk'ururabo rwiza urumva rwari undi ureba nturukureho ijisho warwegera ukumva ibineza neza birakuzura ihene mbi burya ntawe yizirika hiye koko ngo iki uranyanduje ko Edita wanjye twabanye mu bukene ntangiye kumuharika abakobwa beza koko hari ubwo uzaba umwanza cyangwa umusimbuje sinje byose ubuse rujuga we ndakumva hari ukwambura inshuti yawe twagira Imana amafaranga miliyoni 50 zirimo n'ideni rya banki ukanacura umugambi wo kumurangiza no kwiririra icyaha gikomeye ni ikihe ahubwira uyabyibuka neza ko twamwiteguye tukajya kumutegerereza hafi y'aho ibirori by'abarangije kaminuza byabereye ukamuhamagara yiviriye mu birori by'umukobwa we warangije kwiga urumva ndabyibuka tukamuha kamwe urumva ko uzi neza ko agiye gutwara imodoka ndabyibuka nk'ejo rwose wavuga ko atari twe twamurangiye n'umugore we ngambwira nyine urumva biriya byari ukwirwanaho kuko ziriya miliyoni sinari kuzikura heza ntabwo nari kuzikura Simo yakurahiye rwose aho geranya rero kumwambura amafaranga no kumusindisha imodoka ikamurenza umuhanda ukongeraho ko ari umuntu wakugiriye icyizere akaguha amafaranga ntawe umwanditse nta kintu twiza twandikirana geranya rero no kunezeza uwo mubiri wawe wisazura ku mwana muto nk'uriye nzabigerageza ariko urabizi mfite urugendo shuri rwateguwe na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda nzamubwira yitegure tujyaneyo nibyo niko bimeze barushaho mubwire tangira witoze imvugo abatokoresha muri iki gihe imvugo apana ibyawe by'abasaza kuri wagenda kize nyine ngo baje gufatisha umwana muto ntabwo bishoboka yamaye nka rero ubwo sinzamenye bakoresha izi mvugo kuko Simo umva mubwire icya mbere uzahindura imyambarire ko nambara neza nkambara amakoti ariko ndetse birahagije ubwo ngubwo ntabwo ubona ariko ugiye ukuntu nambaye ipantaro y'ikoboyi n'agapira iyo bibaye ngombwa nta marinete ya fime ndayambara cyangwa nkatwara hano mu gahanga urahabona urumva ngagiye kuza imvi nkatera kakanta rimwe na rimwe umwana nakunze ndetse muherekeza no muri salon de coiffure bakamusuka nanjye nkamanika ibirenge byanjye gutya bakabyoza bakanancira n'inzara akabakanca inzara uri umusaza ariko sha wowe urasetse mbese akabona ko uri umusirimu bituma abana babona ko ukiri muto nyine bakakuyoboka ukiri muto niyo minkanyari ariko Simo umva nkubwire wangishije byinshi ariko ije rwose bizankoraho ikizamini gikomeye ntujuka ava mu busaza ube mani nk'abandi batipe urumva amafaranga twarayabonye tugomba kuyaryamo isi urumva ngo kuyaryamo iki twarayakoreye tugomba kuyaryamo isi ngo kuyaryamo iki kurya isiviye cyangwa ndakubeye se uzamubwira ngo tujye hanze kurya isi se cyane rwose uzagenda utembere ku mazi n'umwana wumve hoteli ya Oseya urumva uzagaruka habaye muzejene neza muzejene